Attention, reka turebe Murandege, comeka pasi hariya vuba cyane hariya Dawu. Dawu arabo batwara, Dawu comeka pasi hariya na Ruboneka. Ruboneka arihuta, comeka pasi na Kiwanuko. Kiwanuko! Goal! Zamukana umupira neza cyane, Hakimu Kiwanuka ku ruhande rw'iburyo, arirukanka, yirukanka nk'ingeragere ku ruhande rw'iburyo, arihuta wagira ngo ni inyamaswa y'ishyamba. Arazamukana umupira, arangije acenga abadefense y'ikipe ya Murandage, areba uburyo Memerdo ahagaze, amukubita pasi, pasi y'amaziwa. Memerdo wari kuri shoti rikomeye cyane, umupira ugenda ujya mu izamu. APR FC 1, ikipe ya Murandege 0. Ikipe ya Murandege 0, APR FC 1 kabisa. Bafungura amazamu yose ikipe ya APR ku munota 30 kabisa, bafungura amazamu. Kazi gakomeye cyane gakozwe na Hakimu Kiwanuka. Comeka pase kwa Dawo, pase vava cyane kwa Ruboneka, aragena imbere zo Goal! Uyu muganda Hakimu Kiwanuka zirukanisha benshi batazatsinda imipira bahaye. Uyu muganda Hakimu Kiwanuka acomekera pasi nziza cyane William Togwi, aramubwira ati noneho dore kosora amakosa yose wakoze, ati gerageza wiyunga n'Abanyakigali, ati gerageza wiyunga na fan club zizanyamukandagira, ati gerageza wiyunga n'abafana bakatishije indege zabo bakaza kukureba, ati gerageza wiyunga n'umutoza Nabil Umunyamaroke, ati nyamuneka gerageza twaje guhaha. Undi nawe aramukunda, aramubwira ati ibyo uvuze byose reka rwose mbikore. Tereka mu gitego cya kabiri William Togwi. APR FC 2, Murandege 0 0 0. Kazi gakomeye cyane ka